Ndazitanga ikiba kiba akabyimbye kameneka. Yvan Buravan ko yapfuye, nge birandeba, nanjye ndazitanga noneho. Mwiriwe musore. Yego. Komera cyane. Ntiwemerewe gutanga impyiko zawe. Naje kuzitanga kubera Impyiko zawe rero wivuga menshi, amagambo arahari yo kuvuga cyane, kuko impyiko bagiye kuzikuramo. Reka mvuge, si wo mwuka wa nyuma se? Niko kuka ka nyuma ndabizi usigaranye, ariko umusore, impyiko zawe basanze uhuye n'Umunyamerika, umuzungu uriya uvukana na Donald Trump. Ngiye gushyize izo nyana z'imbwa njyewe. Oya, ni ukwemera ukabubaha. Amafaranga iyo yaje ibibazo byose birakemuka. Ibyo mu mafaranga ntacyo bivuze. Impyiko zawe rero mu kanya hari indege igiye kuza kuzana i Kanombe, bagiye kuza kuzifata hano. Impyiko zanjye nanjye zigende. Ubundi se bari kuzagenda mu ndege, bose we? Nibyo rega, indege ziba zatezwe kandi ziba zije mu kazi kazo kugira ngo karangire. Ubu nanjye ngiye kugenda mu ndege. Ubu se ubundi hari ikintu cyari kugenda ku mubiri wawe kijya wenda muri Amerika? Ni n'agashema. Ariko nanjye ngo ndapfa. Byoroshye cyane, gupfa se gupfa Nishaka Yvan Buravan ko yagiye. Reka mbwire bose mu kanya ubwo rero. Nanunza yaragiye. Umuryango wawe bagiye kohereza miliyoni 25. Ndabanza ndyaho 1000. Miliyoni 25 harimo amafaranga azoherezwa kwa so wakubyaye n'amafaranga azohereza mu muryango w'umudamu wawe. Kwa so bazohereza miliyoni 5 z'akababaro, umudamu wawe bamwohereze miliyoni 20. Izo miliyoni 20 nizo zifashisha mu gihe uzaba warapfuye. Sawa, ndaje. Bazikuremo. God have mercy upon us. Hamwe dukoresha siporo, bagiye kuzinyuburamo. Urabekera ubusa, turayagabana sha. Wese kuza mu Rwanda. We baguhe miliyoni 25 ugende. Wagiye ntabwo byava miliyoni 20. Mwese ko nimba benda kugura urukwavu rwanjye nabwo. Reka manze nkuba niriwe mu kiyede nkorera agahumbi, none nako ndakamwe. Ariko uzi ikintu bagiye gukora? Miliyoni njye ndakizi sha, ndakizi ikintu bari bukore. Sawa, kadutegere. Sawa, ahubwo ndaba uwa mbere, ndaba uwa mbere sha. Kadutegere. Ndaba uwa mbere. Kadutegere. Boss You get it? yarabyemeye. Shyiramo igikumwe muri sisiteme. Wese waje ryari umwana? Ndayaryaho sha. Waje. Ndabyemera. Hari barashaka ebyiri, nawe koraho, yinjijwe muri sisiteme, mu kanya baraza kubareba. Niba yazane tuyarye. Muri kudukerera. Gahunda rero uko zimeze ni ukumanza ukanywa Turayarya. amazi. Tubanze tunywe. Yesu nk'uri burarapfuye ra. Twanyweye. God have mercy. Hanze gahunda zigiye. Sawa. Gera vuba. Sawa. Genda kugenda. Ndayafata mbere yawe, urabeshya. Ariko ushobora kuba Itonde we. tugiye gupfa. Ibyanyu turabizi. Urayarya You sha. get it? If you don't get Ari it, kumanza koza mu muhogo, akamanuka neza. I want problems always. Njye ngiye kwiruka. Uriruka se? Ariya mazi wanyweye wari uzi ko arimo iki? Nacagagura amara yari arimo no kugira ngo impyiko bazikuremo neza. Ndapfuye we. Udapfa se abapfuye urabaruta? Kubiva Buravani yarapfuye bivuze ko umuruta? Yanga ko yapfuye byamubuzaga kwamamaza filime. Genda, n'ubundi abagiye nubaruta. Mbere ninjira impyiko barazishaka aka kanya, ndi mu ndege yawe. Impyiko zigenda zite? Ntabwo se wasenye ngo urashaka amafaranga? Naho nasenye mugabo babwira kwitura mu bintu mutazi. Ha? Ko muri sisiteme ko harimo igikumwe cya Mutarutinya Samusoni? Hari hariho nde? Njye ntabyo nasenyeye, nigeze senyara? None ninde wasenye niba atari wewe? DNA irabigaragaza rwose. Sinasenye njye, nigeze se Injira, shava. Ibyo nasenye byose, sinasenye impyiko we, sinasenye impyiko, sinasenye impyiko we, ayi wewe. Uyu mubyaye mama we, ayi wowe. You get it? If you don't get it, forget about it. I don't want peace.